tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye umuteguro wawe izina ryawe rihawe icyubahiro tugushimiye kuba abashyitsi tumaze iminsi twiteguye twari tubizi ko bazaza twarasenze turabitegura turagushimiye ko hageze amahoro nta gikuba cyacitse ijambo ryaravuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa siyoni tubashaka kunyeganyezwa nk'uko imisozi mu siyoni itarimo uri kugusa abantu bawe turagushimiye ko wagose mu mpande zitandukanye bakaba bageze hano amahoro izina ryawe rihabwa icyubahiro umunsi w'abantu wacu wagenetegetse na timote turagushimiye ko tubibonesha amaso nk'uko wari waramugize niko ijambo ryawe rivuga ngo nta jambo imana ivuga ngo rihere izina ryawe rihabwa icyubahiro turasenze rero kugira ngo ibiganiro byose mwami bitambuke neza kandi ibyo kunywa tubibakize ndetse n'amafunguro ari bubagwe neza izina ryawe rihabwa icyubahiro turasenze kugira ngo gahunda zose ziyoborwe n'umwuka wera kugira neza ko imana ikomeje kujya kugenda hagati muri twe tubisenga tubyize mu izina rya yesu amen amazina yanjye nitwa Ntagungira James ntabwo nahagara imbere y'abantu gusa ngo nkomeze nkomeze kunyita James abandi munyite MC nitwa Ntagungira James ndi umugabo mukuru wacu abaduhera ikaze abatwakije kare rusange usanze duhamiriza Lore ndabizi amashongoro girima byose ni byiza yesahimbaza namoro iminsi myinshi kanagera ariko rero imana yaraturinze yarakurinze nanjye yarandi kera wajyaga wizihirwa usanga ababyina nawe bamujyana mu kinigi niho hari hakomeye araririmba izamarara zigeze mu rugano aracomoka bajya kumwumva bumva ari kuri radiyo muhagura arakingura ageze hirya y'inyuma umukomera amashyi nabwo ubushobozi bwari busigaye kuri leta y'u Rwanda yariho byari gutwika ibipapuro n'amafoto ye yose yarasigaye ubundi ntabwo barasigaye yewe yose umuryango waje muraho yesu ashimwe amina rero munyemerere muri uyu mwanya muzerugamazi n'umuryango wa mbibizo mbere ku isonga munyemerere mu izina ry'umuryango wa reverand Gashumba mugari uri aha munyemerere rwose tubashimire cyane muhundire twakiriye neza tuyitunguka mu marembo
urugo twabonaga mwishimye turinjira muratwakira neza muduha ibyicaro byiza muduha ibyo kunywa hanyuma tutagize twishyira aha Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha rero ni umugisha natwe kuri twebwe nanjye mbere rero muri aka kanya wigire ijuru hanyuma nanone nk'ubundi butumwa natumwe muri gatatari hehe nta muri gatatari ura mubyeyi rugangazi n'umuryango uri ku isonga twaradusanze muri icyo gitaramo kandi igitaramo cy'ubwandemezo turakizi ni igitaramo cyiza kuko si ubwa mbere tuza muri uru rugo tuba twaje rero tuziho n'ubundi mutarame hanyuma rero umubyeyi Devrand Gashumba tujya kuza tubwira tera ugera fatiso ndabizi barabakira bari ibyicaro byiza ariko niyo bamara kubira ibyicaro mumaze ku n'ibyo kunywa ndabizi birahaba rwose mubampereye ubuki ubuki bukaba ariko tubabwiriye urakoze cyane kandi urakoze umubyeyi urakoze cyane nakomeje nabikubwiye icyo twishimiraga uriya musore arakivuze ukayirebwa iyo tubyibutse iteka turabyina Imana ibahe umugisha ngira ngo uko dusanze mutarame kandi mugatarama ibiraza tuzi ndabidatinda nanone muri bunyemereye muri bunyemereye bose hanyuma icyiciro cya mbere cy'intwera tugitanze kandi twashimye indirimbo tubasanganye navuze ko ngira ngo mwatubonaga buri muntu hano wese nubwo baririmba ariko natwe twabonaga ko tunyeganyeza umutwe wabonaga ko igihimba cyose ko cyagiye kubera ibyishimo mwemerewe rero nanone mbagezeho ubundi butumwa ni munyemerera nanjye rwose ndabikora Imana umugisha Ruganda Yesu akumvisha cyane Yesu akumvisha maze mureka tumaze mwongeye kure Imana akumvisha bigumira hano ubundi ko ndeba agatete se agatete hafi ya mutegure ya mutegure zazi afundi wacu nawe murabizi rero reka basabe nanone nakira ubuki nyamara kubakira hanyuma muri bonyine nanone babwire impamvu yabo ntihadabizi pandemezo nzi ko ihaba nta kwava gatsibo n'inzoga ukazana n'imiheha ubuki bwo mbwara cyane nubwo igatsibo hari umuntu wambwiye ati buriya bagize ibibazo ndetse nyabarongo hakurya yabo niho bihinduka kandi twirinze burya nubwo tujya tugira ikintu cyita amazi ariko twagiciye kure reka reka mujye mujye mu nyemere mu mbwira ukuntu oya rwose wakugiraho ijambo imana ikumvisha gira ijambo uvuga umubyeyi rugangazi iragura urugo
Koko
Kwa razizi Kwa kuzi chane
ese muri ya no wadukora kuko ako yushize ariko ni byiza kandi ni byariko nanone ni byiza mudukosheje kuko ndabizi nzi ko mubishoboye kandi inka zanyu ndetse n'izacu twese tuzi inzuri zacu urazizi rero ntabwo ari byiza kugira ngo tuve nka za zindi mudukoshe rwose kandi turabakwera dore ko muzizi ndabizi amambere twahuye wanyura mu nzira wanyuze ubushize ariko usanze uri uwo mubacu unyemerere ngukoshe unyemerere ngukoshe yeguyeho pe nk'uko mpawe uburenganzira mu muryango maze ngukoshe inyana enye zirimo ebyiri zirara mfize mu mahembe izindi ebyiri z'inyuma nukuze maze mubishorere zijye mu zindi kugira ngo mumenye rero ko rwose twishimiye izo nka mudukosheje reka bigaragazwe n'ibiganza murakoze cyane iyo nziza gushimira rero umuryango wa remezo mbere ku isonga mubyeyi bwa mwazi nanone bose mubimereye turashimye rwose kandi imana y'umugisha murakoze cyane murakoze cyane kabere karame ryitwa wiki ndabara ririya torero ryitwa wiki ryanye nari kubwira iri torero rero iri torero ni ubwa ubwo urumva ko tambuke ntacyo abakwe mwababonye cyangwa umukwe n'umukubiye muri barindwi cyangwa umunani kansabe wakanda utambuke uzusuhuza ababyeyi bene wanyu basigara mu ngo yeje urubanza muramutse umukwe uraca hano ntabwo nkuru babwira ugaca hano ishya uragarukira aho ngaho ahandi uzajyanwayo na uwantege nibaje hagarara hanyuma uzamura ngo usuhuze bari ababyeyi bose kandi twazanye ngo urwanda basura hariya nasabe na bene wanyu sisita muyifate muramu wawe umukure muri aba bantu uramuzi mukure mujyane umwereke igice nawe afate uwo bari bujyane umugurikire abandi sitani sitiri uhagaze dushobora kubasubiza nka rwembugu na za gaburindi hanyuma namwe aba batatu mugaruka hano mugaruka turavuga mukeye mu nkengero turaza kumenya ijyane mwana watujya cyubaka muhazi
barakoze mukoma amashyi mwakira hanyuma twicare nanone tugiye urugangazi abigenzi urasubira mu nka nawe uzashaka ko witendekaho umuza bawe amahoro agarara neza aba bantu urabazi sibyo bariyongera ngo mubazi sibyo ariko muri aba hari abukeka cyangwa se sibyo bongera uhindukire mba rero mama ngira ngo urabona izi mfura ziteraniye aha hari impamvu hambere mu gihe gishize nagiye kubona mbona haje umugabo ufite abamugaragiye witwa Charles araza turamwakira mu muryango wacu atubwira ijambo ko asaba irembo ry'umugeni akuvuga mu mazina turarimwemerera atanga inka niko bigenda yifata arenga igihe kirageze rero aratebutsa niko bimeze uyu munsi rero araza umuryango ungana kuriya sibyo tukaba gutanze rwose ubwo rero uhagarara ugira utya maze nurangiza mubwire umwana wanjye indwara y'urukundo nyogokuru yarayirwaye nyoko yarayirwaye ntabwo rwose tukuveba kuko nawe wayirwaye nyejuru wapfura irembo nabivuze turarimuha igihe kiragera aratebutsa turabyemera igihe kirageze adusabye umugeni turamutanze dusanze ureba muryango wariya n'abaziranenge n'imfura dusanzwe dushyingirana igihe rero ni iki muvandimwe umugeni wansabye mande kumugisha umubyeyi ugaragara amutumisha amashyima urakoze umusangiza w'amagambo yakomeje kuvuga ati nyamara mutegereze mwizeye uyu nguyu rero tuza kwizera ngaye mbuko reba hakurya yanjye amashyi menshi barabuze urebare abenshi bangize
rero uvuye mu byishimo byanjye urumva Imana ikumvisha icyo biba waka haguruka Rwanda bakomera mashi anima umwana wateguye na buri kintu cyose Nasara abyeyi nabo bageje urubakire gundi
anto warakoze kunkura mu rupfuti ukambera umubyeyi ukamangayikira buri munsi ntacyo nabona nakwitura ndetse kugushimira imbaga y'abantu benshi anto warakoze wandinze inzara wampaye byose ntacyo nakuburanye warakoze sinabona uko ngushimira ako ndagukunda cyane kandi nibake kuri iyi si bafite umutima nk'uwawe kuko urihariye sinabona uwo nakugereranya nawe warakoze kumbera umubyeyi mwiza I love you so much auntie ndi imfura yawe Jeannette Uwantege kandi musezeranyije ko byose nzabikora neza kuko wambereye icyitegererezo mama warakoze warakoze auntie kuturuhira amashuri nkiga nkarangiza uyu munsi nkabamweretse ibirori nkabamweretse umukwe ntacyo nabona nakwitura nzahora nibuka amagambo wambwiye ngo ujye wubaka ngo genda wubake mwana wanjye auntie nzabikora I promise you I will miss you my lovely auntie wanjye muta reka ndekere aho kuko sinabivuga ngo birangize amagambo yo gusobanura nk'ubu yo kugusobanura nk'uko bikwiye aragoye kuyabona mo valuable and lovable by your daughter Jeannette I love you auntie ibyo biba bikwiye kandi bijya biba n'isoko n'ukumva ibintu byarari mfite masenge yarashaje niwambwira ngo wambaye neza ibibi kugeza ugeze ibyo mu mujyi komerasi imbere maze ibi ntabwo ugomba gufatwa n'amarangamutima hari n'abatayagira abantu mutajuriraho baguteye urushinge serivisi za kovide ntibuka mwinjirana muri kiliziya abaza abantu bose ati data ni mumuzi batura mu nzu niba data azuka reshatu basho bazazuka bareshya niba nina afite mikoro wowe kuki utari wakana afate impano ateguriye mama y'umwihariko imishyira
Je voudrais que ça dure longtemps. User ma peau sur la tienne. Un jour j'oublierai tout jusqu'à mon nom. Je saurai simplement que t'es là, que t'es belle, que t'es mienne. Je voudrais que ça dure 100 ans. Que jamais la raison n'atteigne cet aveu, cette envie de rêver tous les deux quand même. Jusqu'à ce qu'un jour nos deux yeux s'éteignent.